Nshimiyimana Eric ni umuturage utuye mu karere ka Huye mu murenge wa Mbazi. Uyu muturage avuga ko ngo we n'abavandimwe bagera kuri batanu bafite ikibazo kitaboroheye bitewe n'uko ngo se wabo yabateje amagini cyangwa se amadayimoni, kuri ubu ngo akabamereye nabi ntacyo bakibasha kwikorera. Intandaro ngo yo kugira ngo umenye yuko aya magini bayatejwe na se wabo ngo byaturutse n'uko se wabo yari asanzwe afite abana barwaye amadayimoni, nyuma ariko ngo se wabo yaje kujya gushaka umuvuzi mu karere ka Gisagara ariko ngo aza kuvura abana be baza gukira. Aya madayimoni ngo yahise yimukira mu bandi bana b'umuvandimwe be, none kuri ubu uko ari batanu bose ngo barayarwaye. Ubuyobozi bw'umurenge bwa busaba nimero z'uwo muntu wavuye kwa abo bana ba mukuru wa data, basabye nimero ndazi baba baramuhamagara baramubaza ati umuntu bitashima Imana Ivaristi uramuzi na Harindi Intwari Kasiyana, ati ndabazi, ati se wabuze iki kuri Harindi Intwari mwamwarahuriye ke mwa niki cyaba cyarabahuje, ati yaramamagaye ngo ararwaje ngo ninze muvurira abana. Ubwo nibwo yaje avura abo bana, mu kuvura abo bana abana mu kugira ngo bakire arababaza ati se namuvandimwe mufite hafi aho ngaho, atarahari. Nibwo nagiye bwo papa niwe bahamagaye ajyayo, agiyeyo nibwo nagiye kubona mu masaha ya saa munani z'ijoro cyangwa saa munani n'igice, nibwo nagiye kubona mbona papa aratubyukije aho twari turyamye, mbona arinjiye, mbona umukurikiye, mbona ni umuntu wambaye ubusa, wambaye uruhu rw'ingwe mu mutwe, unakenyeye n'urundi, afite akabindi karimo amazi agenda atera inzu zose yose yarahazengurutse. Uwo data wacu yari afite akabindi karimo gacumbuka mu mwotsi, nibwo baje ngo hari ibindi bata data wanyu yitwa nde Harindi Intwari Kasiyana, niwo muri gutunga gatoki se ko ari we wabiboteje? Eh, nibo babiduteje kuko byavuye mu mukobwa bawe bafite na muturage n'umwe utabizi, eh byavuye mu mukobwa wabo yarabikize bijya mu mukobwa wacu, urabona afite imyaka 31. Aba bana bahise bava muri uyu murenge wa Mbazi ubundi bahungira mu mujyi wa Kigali, ariko ngo ubuzima nabo babayeho ngo nago boroheye cyane bitewe n'uko ngo aya madayimoni ababuza gutunga amafaranga, yewe ngo niyo babonye amafaranga ngo abategeka kuyajugunya. Bavuga ko ngo kuri ubu ubuzima babayeho ngo bumeze nk'ubw'inyamaswa bitewe n'uko ngo iyo bashonje ngo akenshi na kenshi bibabuza ibyo kurya. Njye ndakorera ifaranga nkoreye simenye uko rigiye, ntacyo nimara sinigurira ipantaro, n'icyo nguze nakoreye ibintu birambwira ngo kisubize ukigurishe, ntacyo nemerewe gutunga na kimwe. Na murumuna wanjye kurumba 50 yambika paraburize z'imodoka mu gasyata, nabona nite kimusubiza mu kazi, nta kintu njyanjye nta na kimwe. Barumuna banjye nabo nuko dushobora kumva dushonje tugatekereza kuba twahanga duteke bya biryo byatangira twakumva ko ibiryo bigiye gushya, twese ibintu bikajya kuturyamisha ntiturye bya biryo, tukongera kwifuza ibiryo byahagaze cyangwa twanabitanze byariwe. Bavuga ko ngo babonye bikomeye nabo ngo bajya gushaka uyu muvuzi wavuye abana ba se wabo, maze ngo umuvuzi ababwira ko ngo se wabo witwa Ntwari Kasiyane nabemerera nawe azaza kubavura, ariko ngo ntako batagize babwira se wabo batunga gatoki kubateza amadayimoni areke ngo babavure, ariko ngo se wabo yarabyanze. Kugeza na n'ubu bifuza yuko ubuyobozi bw'akarere ka Huye bwakinjira mu kibazo cyabo maze bagategeka se wabo kuba yakemera uyu muvuzi akaba yabavura aya madayimoni akaba yabavamo. Njye ndasaba meya w'akarere ka Huye aze mu baturage yumve ikibazo iwacu dufite n'imibereho dufite, abo bana ba mukuru wa data babonye ubuzima, uwo mushiki wanjye wo kwa data wacu yari yarabaye umwana nta muntu utabizi, amabe n'amabere yari inkumi na n'amabere aragifite akirwaye ibyo bintu, niko mushiki wanjye ameze namwe muramubona. Njye ndasaba meho karere ka Huye aho bigere ahangaha adutabare kuko nta bundi butabazi dufite, kuko nta n'iki tugomba kuturengera kindi. Barumuna ubu bari Kigali, barumuna banjye umwe noneho nasize we bimeze nabi, umwana wanjye bwo nibwo nabyutse mu gitondo arambwira ngo papa ngo ndi guhumeka. Ibi byaje gutuma tuvugana n'umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Mbazi. Uwose wabo baje zonyine batumvise ukuri batubwira ko bafite ikibazo ngo bemeza ko n'ubavuza ngo ari umuntu w'igisagara, utuma aho tubabwira noneho rero ugena umushake azaza avura abana yo gutera ikibazo, mugabo araza
Ibi byatumye umunyamakuru BTN TV ku murongo wa telefone ahamagara Ntwari Cassiane utunga agatoki n'abana berese wabo ariko ku murongo wa telefone yaje kubihakana avuga yuko ngarurubwa akomeje kumuteza bose mu byukuri yenguye gutekereza nkavuga yose nubwo namushyikiriza inkiko hari inkiko zirenganywa ku buryo ntakagombye kurengana umuntu atamarabika bigeza usuko wari mayobeye ariko genda avuga n'ibyo byose wese ubana nagira ababyeyi beza n'abandi bantu bazagumya umuganirize wenda zahitarebe ageze ahantu yamenye ukuri nubwo ahakana ibi bamwe mu baturage batuye muri aka gace hafi ya bose bazi ikibazo cy'aya madayimoni aba baturage basaba ko ngo hagire igikorwa bakaba bavurwa hakiri kare kuko ngo babona yuko aba bana bazashyira bakihorera ibyatuma byazateza amakimbirane icyo leta nyisaba nuko aza ikajya hamwe tukabyiga tukabitekerezaho bakambavura ibyo babashyizemo bakabikuramo bagomba kubakuramo nabo bakagira ubuzima nk'ubwo bw'abandi nabo bagashaka imibereho numva mwahuza imiryango n'abavandimwe babiri kuki batahura cyangwa mukabahuza ngo baganizwe kuri icyo kibazo eye ni BTN TV nje ndi Mauro Samson ahandi mu murenge wa Mbazi ndi mu kagari ka Gatobotobo ku nkuru y'abana batunga gatoki se wabo uwabaterereje amagini cyangwa se amadayimon aha ni mu karere ka Huye ndi mu ntara ya Majyepfo. Imbogamizi zitandukanye bavuga ko baterwa no kubiririmbira iri mu maboko ya rwiyemezamirimo nyamara barahoze barikoresha biri rusange uku niko bazigarukagaho mu majwi ndetse n'amashusho yabo ubundi nirimbi y'umurenge wa Matimba ubundi ryari rya leta bavuye muri iminsi bagiye gura umushoramari umushoramari washyize mu bishoro udafite ko pe imva udafite umuntu atatu byo kugira yishyure n'umuntu washora kumwishyura mu nzu ukabambuga niba ukamukingirana akabura mu nzu Nosa magari ngumu jinsho no kumari chimwe na nibu bitano ngoso. Nosa bo no mfit muvana ngwa njaga pacha ngwa na wanje agapfa. Tafite byo shobyo kuguru iryo rimbi so kumari chimwe za gapfa. Ho no mo nini baya ugapfa kabir. Ugapfa kabir ngamakara. Ugapfa kabir ngamakara. Nosa ni bapfu ye ngaburi chi ukuna mo jeza ra kuja kuja kiru huchira haguma munzu. Kasi kundi mo mufashe shiti. Ariko isa ichicho cha mire cha ba dusaga 5000 none bakubye na gatandatu manzu biba 30 nta busobanuro twe twabona buhamye kuko none ibyo bintu byaje muri leta tutabizi ngo ni gwiyemeza mirimo gusa none se niba umukene bamuca 30000 nta hakura kugira ngo ushingure umuntu wawe bigomba kugira icyo gurisha ntacyo ufite wagurisha iki kugira ngo uwo muntu wawashyingurwa 30000 kugeza izisaha nta mukene wabyigondera aba baturage kandi batangazaga ko ibyifuzo byabo byo kubasubiza ku 5000 bahoze bishyura mu gihe ngo bitemejwe bari bufata umwanzuro wo kongera gushyingura mu ngo zabo ibyifuzo ni ugusubiza kuri 5 nibura kugira ngo umuntu ajye agera ku 7 nango se duzasubire kwihambira ku masambu rwiyemeza mirimo ufite iririmbi mu nshingano kuri ubu ntitwabashije kuvugana nawe gusa umuyobozi w'akarere ka Nyagatare wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Matsiko Gonzage aha yagarukaga ku mpamvu yatumye iririmbi bari harwiyemeza mirimo ngo bari uriyobora ikibazo cy'amarimbi turakizi ndetse no muri Matimba mpamvu tweguriye iririmbi rwiyemeza mirimo no ku irimbi aho riri habari ibikorwa riba rigomba gukorerwa cya mbere hari umutekano w'iryo rimbi ko abantu barashinguraga hakaza abantu nijoro bitwikiriye ijoro kaza bakibikoresha abantu barakoresheje bashingura abantu babo hari isuku ibigomba gukorerwa ku irimbi noneho hari n'ibindi bikorwa nyiri iryo rimbi wari rwiyemezamirimo bari tsindiye afasha n'abaturage kugira ngo bashyingure abantu babo neza n'ibindi bikorwa byose bikorerwa ku irimbi rero amafaranga umuturage acibwa ni 15,000
na hano bikagenda bizamuka umuturage akaba ari we wihitiramo bitewe n'ubushobozi afite. Ariko nago twanibagije yuko hari umuturage wacu ushobora kutabona ubwo bushobozi. Iyo umuturage adafite ubushobozi avugana n'ubuyobozi, hari ubuyobozi bukavugana na rwiyemezamirimo, umuturage akaba yashingura umuntu we amafaranga bamuciye. Nicyo tubereyeho nk'ubuyobozi, gufasha umuturage bahura n'imbogamizi iyo ari yo yose. Dushatse kumenya niba abo baturage bashobora kuba bagabanyirizwa ibiciro, yadutangarije ko umuturage wagira ubushobozi buke akabura uko ashyingura uwe yakwegera ubuyobozi ngo bukamufasha. Icyo twamubwira, umuturage ubuze ubushobozi bwo kuba yashyingura umuntu we yegera ubuyobozi akababwira ati mfite umuntu wanjye witabye Imana ariko nabuze ubushobozi, noneho ubuyobozi bukavugana n'uwo rwiyemezamirimo hanyuma umuturage wacu witabye Imana agashyingura. Kugeza uyu munsi rwose ntabwo nta muturage wari watugezaho ikibazo cy'uko yabuze ubushobozi bwo gushyingura umuntu we ngo nk'ubuyobozi twe kumushyigikira. Bimwe mu bibazo bakomeje kugaragaza biterwa no kuba ibiciro by'iririmbi byarazamuwe cyane, harimo no kuba ngo uwagize ibyago akabura uwe bigorana cyane kuba yabasha kumushyingura, dore ko ngo bisaba ko babanza kuzenguruka mu baturanyi basaba igiceri cy'ijana bagaterateranya bakareba ko babona amafaranga yo kwishyura irimbi. Ariko ngo ibingibi bishobora kuba byaba intandaro yo kuba umurambo ushobora kwangirika ukiri mu rugo bitewe no gutegereza gukusanya ubu bushobozi. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Nyagatare.